Twese uko twari turi aho muri icyo cyumba duteze amatwi umukecuru wacu Munyana, intimba yari iri mu ijwi rye yari yasakaye ku maso yacu. Gusa umusaza wari iruhande rwe rwanjye we yasobanukirwaga buri nyuguti igize ijambo riri kuva mu kanwa ka Munyana. Yari ameze nk'uri kumva inkuru akayizera atabanje kuyishidikanya. Indoro ye yarebaga Munyana nk'aho ari inshuti ye ya kera basangiye urwo rugendo rw'ubuzima. Igihu cyinshi gitwikiriye agahinda cyari cyakwiye muri twe, ibiganza byanjye biri gutitizwa no gukomeza kwandika iby'iyo ntimba ya Munyana. Munyana yakomeje atuganira iby'urwo rugendo rwatwaye igihe kitari gito. Uwari impumyi ubu akaba abona, nubwo amaso ye abona ariko umutima we wahumye kuba impumyi kubera urukundo rumwe yakunze atongeye kubona, kuva muri ibyo bihe bya kera kugera muri ibyo bihe twari turimo. Icyo nari maze gusobanukirwa ni uko ibisekuru bya Munyana byakomeje kumurinda ibyago ndetse n'amakuba. Neguye urundi rupapuro nkomeza kwandika, nuko Munyana nawe akomeza atuganirira agira ati: "Igisebe cyari kiri ku kaboko cyari kiri kundya, nubwo Gakuru ntako atari yagize kugira ngo amfashe kugabanya uburibwe, ariko byibura nari ndi kumva uburibwe bw'umubiri butakiri uburibwe bw'igifu. Ubu iyo nibutse uwo munsi nkireba akaboko, menya ko umuntu ari inyamaswa isumba izindi. Mu bihe byose ashaka igisubizo, nubwo cyaba kigoye kukigeraho, apfa agerageza guhunga urupfu. Umubiri wanjye ntiwari uryoshye, ariko wambereye ibyo kurya byatumye ncuma amasaha y'iryo joro. Urupfu rwari rwanyaze, njye nari ntangiye kurwishyira kubera inzara nari nsize ubwoba. Amenyo yanjye yari yatyaye, n'ubundi sinarebaga, sinari nzi uko umubiri usa, ariko nari nzi ko ari inyama. Mu nkuru z'abaryama harimo umugabo wari waravukanye amaraso y'ikirura waryaga abantu. Iyo nkuru barayitubwiraga tukiri bato, mu gihe twakoze amakosa batubwira ko uwo mugabo azaza kuturya. Ubwo amenyo yanjye ataracyubaha umubiri wanjye, natangiye gutekereza ko uwo mugabo yaba ari ibisekuru byanjye. Igihe nticyahagaze, nkomeza kumva amajwi y'abajujura hanze y'ako kazu mbamo, ndetse n'ijwi ry'umusaza wari uje kundeba naryo ryari ririmo. Yari ari kugerageza kumvisha abasore bari bandinze ko ari ibisekuru by'iwacu bimuntumyeho, ariko ntibamwizere, kuko itegeko rya mama ryari riri gusumbya amabuye kuremera. Niwe wari wahindutse umutware w'abaryama, ariko atanshaka ndi muzima ku butaka bwe." Ibihe niwe mutware w'ubuzima, nubwo bitatwemerera ngo tuganire nabyo ngo byumve ibyifuzo byacu ku cyo tuba dushaka muri ubu buzima, ariko nibyo biduhatse kubaho muri iyi si. Byari bimaze kundambira, nta cyizere cy'urumuri nabonaga imbere yanjye. Si uko nari impumyi, ahubwo nuko amateka atari ari mu ruhande rwanjye habe na gato. Hari ubwo urambura akaboko ku kahise kawe ugasanga ugashakisha igishirira wamenesha umwijima uba uri imbere yawe ukakibura, ukagerageza kwiyumvira aho hahise ukabona ni inzira yari igoye itakuremerera icyizere cyo kubaho muri ibyo bihe uba urimo. Gusa icy'ingenzi ni uko uba ubayeho kandi ugihumeka. Ibyo biganza biba biri gukabakaba mu mateka nibyo wakoresha ukarema igishirira mu ndagihe uzitwaza mu bihe biri imbere. Kwiheba ni kimwe mu bigize ubuzima, nk'uko no kubabara ari inshuti y'imitima yacu. Byombi aba ari byo biduca intege ngo tutaramura amaso y'imitima tureba ibihishwe mu misozi bidukikije. Imvugo ko ibyiza n'ibibi bigendana, ariko igihe ibihe byari biri kunyuza mu isomo rikomeye ry'ubuzima, narebaga ibumoso nkareba iburyo nkabona ishavu, nkarireba naribaza impamvu ari ryo ryonyine rimperekeje, rikaba ryaje ryitwaje umunezero nk'uko imvugo ibivuga. Ishavu rikamwenyura, rigakubita agatwenge, rikansaba guhama hamwe nkatuza, ubundi akaba ari ryo ngendana naryo. Uburibwe bw'ibyo bihe bwanteraga kwinginga urupfu ngo rutebuke ruze runkure impande y'iryo shavu, ariko narwo rwari rwarigeze nka ntwari, ntabwo rwumvaga habe n'ijwi ry'umubiri ndetse n'ijwi ry'umutima. Umwirongi wa ntwari ntiwigeze wumva mu matwi habe na rimwe. Sinigeze mbaho isegonda ry'ubu buzima ntawumva. Iyo aba akiriho aba ari we mucuranzi mwiza w'umwirongi. Iyo aba akiriho amatwi yanjye ntaba yarigeze agira irungu. Iyo aba akiriho umutima wanjye uba utera ufite ijwi rimwikiriza. Iyo aba ntwari akiriho simba ndi mu buzima ndimo none, umutima uri kure y'urukundo, hafi y'umwijima. Sinzi ubufindo uwo musaza wari uje kundeba yakoze, gusa bamwemereye kuza kundeba aho yageze ku rugi rw'ako kazu narimo, akaboko kariho ibyatsi bipfutse igisebe natewe n'inzara yampinduye inyamaswa nkarya umubiri wanjye. Yansabye kwegera urugi, nanjye ndakabakaba ndarwegera. Negereje ugutwi ku myenge y'urwo rugi, nawe avugira ku gutwi kwanjye yongorera mbaza ati: "Ese wampumyi we, urashaka kurokoka?" Byibura we ntiyaranyise ikivume nk'uko mama yampamagaraga. Sinari nshaka kurokoka, ahubwo nari nshaka gupfa. Naramusubije mubaza nti: "Ese ndarokoka ngo mare iki muri iyi si?" Nuko ndakomeza ndamubwira nti: "Ubu buzima si ubwanjye, ndashaka gupfa." Uwo musaza yaratunguwe, imvugo ye yari imeze nk'iy'abahingurabihe. Nuko arambaza ati: "Wa mwana we, urahungira iki kubaho? Ese ubuzima wabuhungira hehe ko bwuzuye iyi si yose?" Ibyago bya mbere byo kubaho muri iyi si ni igihe ubuzima buhinduka umwanzi wawe, bukareka kuba inshuti yawe, bukaguhigira kubura hasi no kubura hejuru. Ntaho uba ufite wahungira kuko ubuzima bwuzuye isi. Igitera imitima ya benshi guhaba ni uko hari ubwo ubuzima buhiga bamwe bubahigira kubasanganiza ibyiza, nyamara wowe waba usanganiza amaboko arambuye azanye amahoro, bwo bukakwitura ingurane y'ishavu. Uwo muhingurabihe yambwiye ko urupfu atari ikibi umwana w'umuntu asaba ngo akibone, ahubwo ari icyiza cyiza gishyira iherezo ku byiza cyangwa ibibi. Yakomeje ambwira ko kwifuza urupfu atari cyo gisobanuro cy'agahinda kanjye ndetse n'uburibwe nari mfite ku mubiri no ku mutima. Yansabye kurekeraho kwitoteza nsaba urupfu kujyana, ahubwo nkatangira kwiyaturiraho ibyiza, akaba ari byo biza binsanga. Ibyiza nari nkeneye mu buzima yari Ntwari, yari yaragiye kwa Nyamuzinda aho ntazongera kumubona. Nasohoye akaboko hanze nuko ndakabakaba, uwo musaza nawe ampereza akaboko, nuko ndamubaza nti: "Ese wigeze ubura umuntu ukunda?" Uwo muhinguranyabihe yaranyegereye avugira mu gutwi kwanjye ati: "Urukundo rupfiye icyizere cyapfuye." Uwo musaza w'umuhingurabihe yambwiye ko aje gukiza ubuzima bwanjye. Ibyo yari ari kumbwira byari nk'inzozi, kuko nari umwanzi w'umuryango wanjye kandi mama niwe wari utwaye ubutaka bwose bw'abaryama. Nari ikivume mu bwoko bwacu, ubuzima bwanjye ntibwari kuba ubuzima buzima nkiri ku butaka bwacu. Aho nari nzi najya nkizera kuhagirira amahoro ni mu rupfu kwa Nyamuzinda, kuko byibura aho hariyo ntwara urukundo rwanjye. Uwo musaza yarambwiye ati: "Gupfa nturi uwo gupfa." Nuko nanjye ndamubwira nti: "Sinshaka kubaho." Nawe aransubiza ati: "Si ibyo si wowe ubigena. Kubaho uzabaho ndetse uramba, ariko wishaka kubaho wishimye gusa, kuko ubuzima ntibwaba bukiri ubuzima." Nanjye naramubajije nti: "None se kubaho mu mubabaro gusa byo ni ubuzima?" Yamfashe akaboko aragakomeza arambwira ati: "Ibi bikugoye none nibyo uzibuka ukishima." Nashatse kumubwira ko ibyishimo byanjye byapfuye umunsi Ntwari apfa, nuko anca mu ijambo arambwira ati: "Urwo rukundo rwawe muzongera mubonane, kandi ibyo ntibizaba warapfuye, bizaba ukiri muzima." Nagize agahinda ku bw'ayo magambo, aho kubabarira agahinda kanjye gasobanurwa no kumwenyura. Nabonye uwo musaza atazi ibyo ari kuvuga, numva nawe nta kindi agamije uretse kunsonga inkota y'ishavu ku mutima wanjye. Namusabye kugenda kuko nta jambo ryiza mwumvishemo, kuko aranga arambwira ati: "Ikiganza sindagikora wampumyi we, icy'ingenzi sindagikora." Yambwiye ko icyamuzanye ari ukunkura muri ako kazu ndetse akansubiza mu bantu. Ibyo byari ibidashoboka ku butaka bw'abaryama, ariko we yambwiye ko ibisekuru bifite uko birabigenza. Yansabye guhumiriza, mubaza uko nahumiriza kandi ndi impumyi, arambwira ati: "Humiriza." Sinzi icyo nakoze, gusa ni uko umwijima nabonaga mu maso yanjye wo wiyongereye, ubwo menya ko narahumirije nk'uko yari ari kubinsaba. Nafunze amaso y'umutima kuko ay'umubiri yahoraga abona umwijima. Nawe yambwiye ko ahumirije, nuko ansaba kwizera ko turi ku musozo w'ibitangaza, ubundi nkategereza icyo ibisekuru ndetse n'Imana biramusaba gukora. Twamaze umwanya tumeze gutyo mu byifuzo byanjye, ntabwo kubaho nari mbimenyereye. Nakomeje kwinginga ngo niba ibyo bitangaza bishoboka urupfu abe ari rwo ruza kuntwara. Uwo musaza yarantonganyije ambwira ko njyewe nawe dufite ibyifuzo bihabanye, kandi ihame ryo ku musozi w'intwari zacu ni uko imitima yose yabaga aho yagombaga guhuza icyifuzo kimwe ndetse n'urugero rumwe rwo kwizera. Nyuma y'umwanya nanjye nasabye kubaho, nuko umusaza afungura amaso ye amwenyura arambwira ati: "Ngaho reba." Nagize ubwoba, umutima uratera cyane, nari ndi kwibwira ko ibisekuru byumvisha icyifuzo nari maranye imyaka 23 cyo kubona, Niyo byaba igihe gito cy'igihe cyo kubaho kwanjye. Narambuye ibitsike birambura buhoro buhoro, nzi ko ngiye kubona uko urumuri rusa, ariko biranga, biba iby'ubusa. Nakomeje kubona umwijima. Uwo musaza yarambwiye ati: "Hari ikintu kimwe cyakurokora." Sinakigiriye amatsiko kuko ibyo nari nizeye atari byo nabonye. Yarambwiye ati: "Ugomba gushyingiranwa na Cyizere. Ubukwe bwanyu nibwo buzazana amahoro mu buzima bwawe." Nabyamaganiye kure kuko uwo Cyizere yari yarakunze mukuru wanjye Nikuze, ndetse no mu byo nari ndi kuzira ko ubukwe bwa Nikuze bwari bwarapfuye kuko Cyizere ari njye yakunze. Namubwiye ko ibyo bidashoboka, nawe ambwira ko ari ubusabe bw'ibisekuru kugira ngo mbashe kubaho ku butaka bwacu. Namwibukije amagambo yarambwiye mu kanya kari gashize, ambwira ko igihe kimwe nzongera kumva kuri Ntwari. Nawe yansubije adashidikanya, ambwira ko ibyo yambwiye biza, ndetse biza mu zindi nzira, bikanaza ndi muzima. Abahinguranyabihe bari abantu bubahwa ku butaka bwacu kuko bo baganiraga n'isanzure, bakamenya icyo ibisekuru ndetse n'Imana bishaka ko dukora. Ubutumwa bwabo bwazaga mu gihe gikwiriye kuko si kenshi twababonaga hagati muri twe. Ibyo yambwiye narabihakanye, mubwira ko ntazi, ntaho nzi umuntu yapfuye akazuka. Yambwiye ko ngomba kubanza gushyingiranwa na Cyizere, ubundi nkabaho, namara kubaho ibindi nkabitegereza igihe kitazabigena. Namubwiye ko ubwo bukwe budashoboka kuko mama ntiyari kwemera kubabaza Nikuze by'ako kageni. Uwo muhinguranyabihe yambwiye ko ibyo bizaba nk'igihembo nahawe n'ibisekuru byacu kuko nambikije abana umugezi igihe abaseka batigize abari batwugarije bambabariye. Ayo makuru y'ubwo bukwe bwacu yakwiye ku butaka bwacu mu mwanya muto, abantu batangira kuvuga iby'ubwo bukwe bwanjye nta Cyizere. Nikuze na mama barabyumvise, bahagarika imitima. Nikuze avuga ko ari amayeri nakoresheje ndengera ubuzima bwanjye. Mama yaje yihuta nsanga mu kazu bari banshyizemo, yaje afite umujinya, atemeranya n'iby'umuhingurabihe yavuze. Mu migenzo yacu nta muntu wakoraga ikosa ryo kuvuguruza iby'umuhinguranyabihe yavuze, kuko yari umuntu utoranwa n'ibisekuru ndetse n'Imana kugira ngo ajye atumenyesha iby'ibihe bihatse. Amagambo ye yari ayo kwizerwa nta mpaka, ariko ibintu byari byahindutse iwacu. Ibintu byose byari biri mu biganza bya mama, ari we ugena uwo gupfa n'uwo gukira. Bwari bwo bwa mbere umugore ayoboye abaryama, nawe yari ari gukoresha ibishoboka byose kugira ngo agaragaze imbaraga ze, hatazagira umugabo n'umwe umusuzugura. Mama na Nikuze baje kundeba. Nikuze yari afite umujinya, ari kundega ko nshaka kumutwara umugabo we. Nikuze yakundaga Cyizere cyane, nta wundi muntu yari yarihaye uretse Cyizere. N'imiryango yombi yari yarahanye igihango cyemezanya urukundo rw'abana babo. Ibyo bari barabikoze Cyizere na Nikuze bakiri bato, nta mahitamo yo kwihitiramo bari bafite. Icyo abo babyeyi batamenye ni uko ibihe ari byo bigena amahitamo y'abantu, ni uko amarangamutima y'abantu atari umugenzi uba werekeza mu cyerekezo kimwe. Ubuzima bwacu si umuringa ugororotse, ndetse nta n'ubwo uvunaguye, yewe si n'uruziga. Ahubwo ubuzima ni ubuzima, ntawe ufite ububasha bwo kubugenga uko ashaka kuko buradutungura. Ikigora umuntu ni ukwakira impinduka mu gihe waba yiyumva ko ibimubaho biri mu biganza bye. Mama yari afite ubutware bwose bw'abaryama, icyo yari gutegeka cyose cyari kuba. Nikuze yari umutoni kuri mama kuko bucura bwacu yari yarapfuye atavuze ukuri ko Nikuze ari we wamuciye ikiganza ubwo yari ashaka kumwica. Na Ntwari wari warabashije kumva ubwo buhamya bwa Nikuze nawe yari yarigendeye, agenda ajyanye ukuri kwari kurokora ubuzima bwanjye. Amagambo yanjye nta muntu wari kuyizera kuko nari impumyi ndetse ndi ikivume. Ibisekuru n'Imana nibyo byonyine byari kuba umutangabuhamya w'ukuri ku byo nari ndi kuregwa imbere ya mama. Mama yari yarasezeranije abaryama kubaha ubuzima bwanjye nk'igitambo cyo kwishimira intsinzi yari yavuye mu rugamba twari duhanganyemo n'abaseka batigize. Mama yankuye muri ako kazu, anyuza mu baryama bose bari gusakuza bamubaza impamvu yatinze kunyica kandi ari njye ibisekuru byacu bikeneye. Abaryama bari birengagije ko urubura rwaguye, kandi igihe urubura rwagwaga byari bibujijwe kumena amaraso ku butaka bwacu mbere y'uko izuba rigaragara inshuro 40. Uwo wari umuhango w'Abaseka batigize bakurikizaga kimwe natwe, kuko twe nabo twari dufite inkomoko imwe. Iryo hame mama yari ashaka kurirenga, kuko Nikuze yari mu matwi ye amubwira ko natinda kunyica ibisekuru biraturakarira. Urwango mukuru wanjye Nikuze yari ari kunyereka rwansobanuriye imbaraga z'urukundo yari afitiye icyizere. Mama yafashe icumu agiye kuri nsogota ku mutima. Njye nta mbaraga zo kwirwanaho nari mfite, nafunze amaso y'umutima, numva ijwi ry'iryo cumu rihuha nk'umuyaga wa serwakira, numva icumu rigeze ku mubiri. Ubwo ntangira kumwenyura, kuko njye nari ngiye kubona icyo nari nifuza. Mama yavugaga ko nahibye inkuru mbeshyera umuhinguranyabihe kugira ngo ntware umugabo wa Nikuze. Buri cyaha cyose nari kuregwa sinari kubasha guhakana, kuko nari narakuze banyita ikivume. Kubaho kwanjye byari icyaha mu buzima bw'abaryama, uretse n'abana nibo banyifurizaga kubaho. Ubwo mama yari ari kwinjiza icumu mu mubiri wanjye, icumu riri gusatira umutima, natabawe n'abasaza babiri bari barikotse urugamba, baje basaba mama gusigaho, kuko inkuru y'ubukwe iri kuvugwa ari impamo, ndetse ari ubushake bw'ibisekuru byacu. Mama yacitse intege no kuba atanyishe. Numva urusaku rw'abantu ruravuze, bavuga ngo Nikuze aguye igihumure. Ibyo aba basaza bari baje bavuga ntiyabashije kubyihanganira. Nari nongeye kurokoka urupfu, kandi njye nari nishimiye ko ngeze ku muryango warwo. Sinari nshaka kubana na Cyizere, uwo nari narahaye isezerano ryo kubana nawe yari intwari.